Muraho neza, nizere ko bameze neza, mbahaye ikaze kuri YouTube channel yacu, aho tubagezaho ibiganiro bijyanye n'ubuzima bw'umwana. Ese ni ibiki wakora kugira ngo umwana yongere ibiro mu buryo bworoshye kandi bwihuta neza? Ese ni ibiki nakora kugira ngo nkanjye nk'umubyeyi mpore mfite amashereka kandi yuzuye intungamubiri, afasha umwana wanjye mu kongera ibiro neza kandi agakura afite ubuzima bwiza? Dore ikintu cya mbere ugomba gukora niba ushaka yuko amashereka ufite ahorana intungamubiri kandi bigatuma n'umwana wawe yongera ibiro. Icya mbere ni ukumenya neza yuko waruhutse bihagije. Iyo uruhutse bihagije bituma n'umubiri witegura gukora amashereka buri kanya kandi kenshi. Ikindi ni ukonsa umwana wawe nibuza inshuro nyinshi ku munsi. Umwana uri munsi y'amezi 6 nibuza aba agomba konka inshuro 8 ku munsi, kuko nibyo bimufasha mu kubona intungamubiri akeneye. Yagira amezi 6 kuko tuba tugiye gutangira imfashabere, ushobora kumwonsa rimwe na rimwe ariko ugashyiramo n'iyo mfashabere yawe wamutangije kugira ngo abone intungamubiri zihagije. Ikindi cya gatatu cyagufasha kongera amashereka mu buryo bwihuse kandi bworoshye ni ukonsa umwana kenshi gashoboka. Iyo ushyize umwana ku ibere inshuro nyinshi ku munsi bituma n'umubiri uhora ukora ayandi mashereka kenshi, bigatuma n'umwana abona intungamubiri cyangwa abona amashereka amuhagije. Ikindi wakora ni ukurya nibuza indyo ikungahaye mu byubaka umubiri. Ntabwo mvuze ko umuntu atagomba kurya za ntungamubiri zose zagenewe umuntu agomba gufata, nk'uko mubizi umuntu agomba gufata ibitera imbaraga, ibirinda indwara, ibyubaka umubiri. Umubyeyi wonsa ni ngombwa gufata ku ndyo ikungahaye mu byubaka umubiri, harimo ibishyimbo, inyama se, harimo amagi, ukongeraho no gufata ibirimo vitamine kuko umwana aba akeneye n'amavitamine mu mikurire ye. Ni byiza yuko ufata rero indyo yawe ikungahaye mu byubaka umubiri kuko biri no mu bituma n'amashereka yiyongera, bigatuma umwana yongera n'ibiro mu buryo bworoshye. Mubyeyi, ndagushishikariza rero gukora ibyo bintu tuvuganye, nimba ujya ugira ikibazo cy'amashereka ndabizi ko kizakemuka kandi abana bacu bagakura neza bongera ibiro mu buryo bwateganyijwe.